wowe uri kurwana n'amategeko ngo wubahe Imana uvuga ati ntasambana ndaba nshimishije Imana, ntatukana ndaba nshimishije Imana, ntabeshya ndaba nshimishije Imana, ntifuza n'ibindi byinshi. None no munsi ukaba uri mu Rwanda ugihatana nayo, nta nubwo yakurebaga, tutwakijwe n'ubuntu kubwo kwizera ko nibwo gakiza k'abanyamahanga. Ubundi amategeko ari n'ay'Abisiraheli. Inshuti bavandimwe, twongeye gushimira Imana cyane iduhaye umwanya wo kubana namwe, dushimira n'ubuyobozi bwa Ivugangingo TV bwakomeje kuduha uburyo bwo kuganira namwe ku ijambo ry'Imana. Ikiganiro nibaho neza mugizweho n'umuryango baho neza Mission Rwanda nk'uko bisanzwe. Uno munsi turaganira ijambo ry'Imana dusanga mu Baroma ibice 3 umurongo wa 19 gukomeza. Ariko kenshi iyo tuvuze ngo turaganira ijambo ry'Imana, ni terme nziza abantu benshi abavuga butumwa, abapasiteri, undi wese uvuga ibyerekeranye n'Imana, iyo agiye kuvuga ijambo ry'Imana buri gihe tumva ko rirangirira muri Bibiliya. Reka ibi mbigarukeho. Bibiliya ni igitabo cyiza kirimo amateka y'Imana, kirimo ubuhanuzi, kirimo ingingo nyinshi z'abantu babanye n'Imana, ariko ubwacyo si cyo jambo ry'Imana ryonyine. Ushobora kunyumva ukanyumva nabi. Ijambo ry'Imana niba Imana ibiri ku isi byose byararemwe nayo, ariko twese cyangwa benshi bemeranya, ntabwo twagakwiye kuba dushakira Imana mu gitabo cyitwa Bibiliya gusa. Ni ikusanyirizo ry'ibitabo, nibyo ni byiza, ariko ijambo ry'Imana ni ibyaremwe byose. Ushobora no kuyimenya utanyuze muri kino gitabo cya Bibiliya. Ijambo ry'Imana rirangirira muri Bibiliya gusa. Impumyi cyangwa se ababana n'ubumuga bwo kutabona, abana n'ubumuga bwo kutumva, byombi byaramuhuriyeho, uwo muntu nta hantu yazamenyera Imana, nta naho yahurira nayo. Ariko Imana iri mu byaremwe kandi iba mu muntu gusa. Icyo turushanya wenda ahubwo ni amakuru tugenda tuyigiraho. Reka rero tugaruke ku byanzu twari tuvuze. Nari mvuze ngo turasoma Abaroma ibice 3 umurongo wa 19 kumanuka gukomeza. Ku murongo wa 19 aravuga ngo tuzi yuko iby'amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Abantu benshi batekereza yuko umushinga w'amategeko waje mu isi. Mu Bagalatiya niho biri neza ibice 3, aho Pawulo yagaruka ku by'amategeko avangwa yahawe marayika, ngo marayika nawe yaho umuhuza, ngo ariko umuhuza si uwumwe, ngo ariko Imana yo ni imwe rukumbi. Abantu benshi rero bazi ko amategeko yaje mu isi kugira ngo yeze abantu, kandi aho ngaho Pawulo bigaruka ko avuga ngo ntabwo byari gukunda, ntibyari gushoboka ngo yuko amategeko yaje hashize imyaka 430 Imana ihaye isezerano Abrahamu kwizamuha urubyaro nkuko yabihawe, maze yareba yahaba kubyara abana bangana n'umusenyi wo ku nyanja, bangana n'inyenyeri zo kwijuru, ngo abyizeye gusa bimuhanizwa no gukiranuka. Pawulo agasubiramo aho hantu ngo ntabwo byakundaga gushoboka ko amategeko yaje isezerano rimaze imyaka 430 ariyo yajyaga kurikuraho. Reka rero no munsi turebe cy'amategeko icyo atumariye cyangwa icyatumye Imana yaduha. Niho dusomye ku Baroma 3:19 ngo tuzi yuko iby'amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe. Noneho ni igitangaza. Abantu benshi bazi amategeko ngo abwira abantu ngo kugira ngo bayubahe Imana, ibishimire bubashye Imana. Oya, ahubwo hano umwanditsi nkuko babitubwira Pawulo ne wanditse urwandiko rw'Abanyaroma aravuga ngo iby'amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe. Nukuvuga ngo mu yandi magambo, twese imbere y'Imana iyo tugeze imbere y'amategeko turaceceka, ntacyo dukwiye kuvuga, kuko nta numwe uyubahiriza ngo ayasohoze. Ngo kandi abari mu isi bose batsindirwe n'ubanze imbere y'Imana. Wowe uri kurwana n'amategeko ngo wubahe Imana, uvuga ati ntasambana ndaba nshimishije Imana, ntatukana ndaba nshimishije Imana, ntabeshya ndaba nshimishije Imana, ntifuza n'ibindi byinshi. Utekereza ute ko wowe waba uvuye muri aba ngaba? Haravuze ngo kugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Ngo umushinga ngiyi ntego Imana yatumye iha amategeko Mose ngo nawe yahereze Abayisiraheli. None no munsi ukaba uri mu Rwanda ugihatana nayo, nta nubwo yakurebaga, tutwakijwe n'ubuntu kubwo kwizera ko nibwo gakiza k'abanyamahanga. Ubundi amategeko ari n'ay'Abisiraheli, ariko noneho tureka no kuba agenewe Abayisiraheli ubwabo. Wowe ubwawe uri kuyakurikiza none Pawulo arabyanditse cyangwa yarabyanditse avuga ngo
kwari ukugira ngo akanwa kose kazibwe kandi abari mu isi bose nta n'umwe uvuyemo dutsindirwe imbere y'Uwiteka Imana dutsindwe n'urubanza. Ku murongo wa 20 ngo kuko imbere yayo ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Imbere y'Imana nta muntu n'umwe ufite gutsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Ngo ko amategeko ari yamenyekanisha icyaha, ahubwo projet y'amategeko cyangwa inshingano y'amategeko ni ukutumenyesha icyaha. Impamvu Imana ari ikeneye ko tumenya icyaha cyari iki, ntabwo twari kumenya icyo Kristo yapfiriye ngo tumenye icyo twababariwe, tumenye umuvumo twakuweho. Habayeho amategeko mbere y'uko urubyaro ruza, mbere y'uko Kristo aza mu isi gucungura isi, kugira ngo amategeko atumenyeshe icyaha. Umurongo wa 21 ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Imana ishimwe cyane. Hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe, ntabwo ari gukiranuka k'umwana w'umuntu. Abana b'abantu nanjye ndimo turirwariza tugashaka gukiranuka bivuye mu mirimo yacu, mu mbaraga zacu, mu mirimo itegetswe n'amategeko. Ngo ariko noneho ku murongo wa 21 ngo hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko n'imirimo itegetswe n'amategeko. Ngo nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Hano hantu harimo ikintu gikomeye. Abantu benshi batinze kubihamya, aho ngo binjire gukiranuka nyirizina batinze kubihamya byo gukiranuka. Ni nko wajya gusaba service mu kigo runaka cyangwa kuri kaminuza cyangwa muri company cyangwa ku murenge uwari wo wose, wahagera ukabona idarapo ry'igihugu, ukabona ibirango biranga yuko hatangirwa service za leta. Warangiza ukabona n'icyapa cyanditse ngo umurenge runaka, sinshaka kuvuga umurenge wari wo wose, umurenge runaka, ukabona izina ry'umurenge, ukabona n'idarapo rimanitse aho ngaho n'ibindi birango byerekana yuko ibyo ari byo byose hari service z'umurenge. Warangiza aho kugira ngo usabe service ugenewe na leta, ukisabira ugahita uvuga uti birahagije nabibonye ukagenda. Ibyo ni byo abantu bakoze mu gukiranuka. Ntago service zo ku murenge uzazihabwa nuko wabonye itangazo ryanditse ngo uyu ni umurenge runaka, ntabwo uzazihabwa nuko wabonye idarapo ry'igihugu. Unuko uzinjira ugakomanga ugenda ushaka service mu butaka cyangwa se muri kwa affaires sociales n'ahandi nibwo uzabona service waje gusaba. Service rero twebwe noneho twahawe nta nubwo tuyisaba, oya twarayihawe. Twahawe service n'ijuru cyangwa se n'Imana, guverinoma y'Imana duha service yitwa ubukiranutsi, gukiranuka, kuko twari twarakubuze binyuze mu mategeko. Noneho ngo hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko. Ntabwo nyine mu mategeko ngo tukubone, ngo ariko harimo akantu, ngo ariko amategeko n'ibyahanuwe nibyo biguhamya. Niyo mpamvu muri Matayo 5:17 Yesu Kristo yavuze ngo ntimwibwire ko naje gukuraho amategeko byanga ibyahanuwe. Abantu benshi basoma iriya version kuri B bahita bavanga ahubwo naje kuyakomeza, siko kuri kubyanditswe, ahubwo aranditse ngo naje kubisohoza. Ngo ntimwibwire ko naje gukuraho amategeko cyanga ibyahanuwe, ngo ahubwo naje kubisohoza. Ibyo rero yaje gusohoza, we yamaze kubisohoza, twebwe tubihagararaho ngo dushakireho gukiranuka. Ntabwo byashoboka. Ku murongo wa 22 hakavuga ngo niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro. Ngo ni bose no kwemera Yesu Kristo. Kristo niwe kwizera. Hana abantu baranahatinda bakumva iyo condition ngo no kwizera Yesu Kristo. Igerageje gushaka mu yandi maversion ahantu hose bagiye bana kwizera Yesu Kristo, usanga henshi bavango no kugira ibyiringiro muri Kristo. Kugira ibyiringiro muri Kristo rero, Kristo ni Alpha na Omega. Ibi ngibi tubyumva buri munsi mu matwi yacu, abantu benshi barabivuga, barabiganira, barabibwiriza. Ni Alpha na Omega. Niba ari we tangiriro n'iherezo, iyo urimo hagati muri we nta herezo ufite, nta n'itangiriro ufite, ntabwo bigusaba kwigunyura kure, ahubwo we ubwe arabizi yuko yaje agahishurwa ari we gukiranuka kw'Imana. Ngo niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro. Twese uko twakabaye, twese uko turimo, Yesu Kristo niwe ari kwizera, niwe twagaragariyemo imbere y'Imana, niwe twabonekeyemo imbere y'Imana. Imana itubaraho gukiranuka, ibyo tuzabibona kenshi. Ariko icyo nashaka kugarukaho none ahangaha, tuzabona n'ibindi byanditswe byinshi byerekana yuko amategeko atari yaduhesha gukiranuka. Nko mu Bagalatiya ibice 3 umurongo wa 10 n'uwa 11 ho haravuga neza ngo uwiringira imirimo itegetswe n'amategeko wese ni ikivume.
kuko handitswe ngo uyihirimbanira ntayitunganye avumwe, kandi iyo ugiye kwihirimbanira ntuyuzuze uravumwa. Niyo mpamvu Imana yaciye ino nzira yo kugira ngo tunyure mu nzira itegetswe n'amategeko, kuko ntabwo twari kuyatunganya, twahindutse ibivume imbere y'Imana, akanwa karazibwa, turatsindwa. Noneho Imana ubwayo ihishura gukiranuka kwayo, ari we mwana wayo Yesu Kristo, twese tumuboneramo gukiranuka. Tugana ku musozo, reka ibi tubigarukeho. Niba Yesu wemera cyangwa uzi ko yapfiriye ibyaha byacu, ukaba uno munsi ukirwana n'ibyaha, niwe wishyiraho urubanza. Byaro tukavuga uti ntiyapfuye cyangwa ntiyahageze, bikatubera nk'inkuru cyangwa se mitoloji nk'uko twize Ngunda. Ariko niba koko tuzi ko yahageze, niba ari n'inkuru bahimbye, uwayihimbye ubwo yahimbye inkuru nziza, tuyinterpreta nabi. Yapfiriye ibyaha byacu, yishyuye ideni ryacu, kugira ngo tuzaze kugaragara muri 2020 turi abakiranutse imbere y'Imana, ko yapfiriye ibyaha byacu tutaravuka, apfira ibyaha byacu tutarava insoro mu nda za ba mama. Ntabwo rero ari gupfira ibyo twakoze tudahari, ahubwo yapfira ibyo tuzakora. Niyo garanti dufite. Ahasigaye uri gukurikirana Ivugangingo TV, ndabizi bamwe bararakara nabigishije gukora ibyaha nagize gute. Cungana n'amabwiriza n'amahame n'amategeko bya guverinoma cyangwa bya leta barizwamo aho uri hose ku isi. Iyo wubashye amategeko ya societe ntabwo bafitanye n'Imana. Murakoze, mugire umunsi mwiza, kandi tuzakomeza kubana. Ibi byose tubagezaho ni kubw'ubuntu bw'Imana, tubisabye kandi twishimye tunizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Waba wifuza ahantu heza kuba wasohokera ukamara stress ukumva umerewe neza, n'ahandi usibye muri El Clasico Beach hafi y'amazi, aho uzasanga akayaga keza n'ibiti by'imikindo bikuzanira akayaga gatuje. Tubafitiye serivisi nziza, accommodation, restauration ndetse na bar. Serivisi yacu ni nziza cyane, ndetse uhasanga ibinyobwa byiza byinshi bigezweho, hahandi wicaye ureba uko amazi atembera, ureba n'ubwiza bw'igihugu cyacu. Na hano nakurangira kuri El Clasico Beach. Ushaka na hahandi wumva wazireba umuziki bawubyina, nabyo ni munange iwacu, kuko tugufitiye aba DJ basobanukiye n'ibyo umuziki. Ese ukunda umuziki? El Clasico Beach wadusanga mu karere ka Rubavu kuri Brasserie hafi y'amazi.